Kabiler Dağlara herkese sağlığın di. Ve yine numara rahil göncira umuri sidi kibu. Ve arana varundi kâli naif deneyeli. Avarundi ve aşatı bazı yedikler evi ventura kuru pozisyon yahu. Ama kumandovanı başa başı. Musa basanga. Eme ventura itabu girgamı. Rundi murundi rahil musirikari. Bakojanije wapa masaa atandatu hagwa barundi 32 hakomereka 16 aho gusa babaka intwaro mashini ganesha eshatu babaka SMG indwi grenade eshatu ibyo mbo bibiri akurikiyeho tambi birakurikiranye tambi nawe abereye imirwano yakasa mutwe barakubitana rakubitana gusa nawagwe 14 hakomereka 8 abandi bacaho barigendera kandi ni gatwiguru evento yakoze operation ibiturutse ku baturage nyine ukuntu bari kumererwa nawe bayitabaza haza kuza koroneli ubita gagasigwa ni umwefudeleri ukaze na ndetse iyo operation yaje kumuhitana nanditse itanwa abasirikare be amaeskotiye batandatu nshuti bakunzi bacu mukunda kandi mukurikira umwanya ku mwanya ibiganiro bya TV Rwanda nongeye kubasuhuza mbifuriza ibihe byiza cyane nizera ko mumeze neza aho muri hose mudukurikiye birumvikana abari mu bihugu bitandukanye duhereye mu Rwanda muri Uganda Tanzania Kenya mu Burundi Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse no mu bihugu bya kure mwese tubahaye ikaze ubwo rero birumvikana ni ya makuru tubazaniye agezweho avugwa cyane cyane ku mirwano ikomeje guhanganisha M23 na FARDC mu burasirazuba bwa RDC cyangwa se Repubulika Demokarasi ya Kongo hariya muri Kivu y'amajyaruguru ni imirwano ikomeye ikomeje kugenda ibera rero hakomeje kumvikana amasasu mu bice bitandukanye bigize iyi ntara ariko sa makuru y'imirwano gusa tugenda tubagezaho kuko hari n'andi makuru menshi akomeje kugenda ahabugwa nk'uko bumaze kugenda mubimenyera rero tuba turi kumwe n'abanyamakuru bacu bari hirya no hino ndetse n'imboni zacu dukurikiranira akantu kandi uko ibintu byabyifashe haba ku mirwano ndetse n'andi makuru cyane cyane ashingiye ku mutekano mu cyangwa ngaho mu burasirazuba bwa Kongo yaba no Rukivu cyangwa se CD Kivu hose tugiye tubafite abanyamakuru ndetse n'imboni zitandukanye reka rero natinze rwose naciye ku ruhande mbite nakira amawombi ariko mbanze ngusabe ukore subscribe rwose kugira ngo ujyubana natwe kandi ujyubana amakuru yacu mu buryo bworoshye bwihuse nyine nitwa Ivake reka mikaze amawombi ubundi tayari twinjije mu kiganiro nta gutinda amawombi mumeze mute atwira amahoro nta kibazo mumeze neza je neza twiriwe mu bintu Ya kushingwa nyigaragaje yari irimo ariko yagize ariko yivuze twiriwe ari ibintu by'amayobera nyine babantu bapfaga ngo mu nkambi ngo ipusi bashingwe niba rero bitswe mu firigo zawe nawe ubiki ubwo turaje turabigarukaho nabyo mu makuru yacu ubwo turebe uko byifashe reka twizere ko n'abakunzi bacu bameze neza mu gihe nanone kandi niba hari n'abatameze neza nabo ni ukwihangana kuko uyu munsi nubwo bimeze nabi ariko ejo bishobora kugenda neza nyine mu isi niko bihora bigenda bihora bisimburana n'igatebe gatoki no mwijima n'umucyo ni hasi hejuru ni gutyo babyifashe hano mu buzima bwo mu isi reka rero tayari twinjire muri ya makuru yacu mombe warusa naho bikomojeho kigoma hiriwe ibyo n'ubundi ni inkuru yiriwe ivugwa cyane mu bitangazamakuru bitandukanye hirya no hino natwe twagiye twigarukaho ko n'ubundi ngo hashyingu hari gushyingurwa abantu bagera muri 200 ndetse byanatumye M23 isohora n'itangazo na cyane ko leta ya Kongo nyine yakomezaga kuvuga yuko ibyagizwemo uruhare na M23 kugira ngo izo mpfu z'abantu nyine kugira ngo zibe hanyuma rero mawombi tayari twakinjira amakuru turaza guhera hehe amakuru yacu reka duhere goma uko bisabwa uko cyangwa cyangwa rema inkuru sa n'ukwereka yego yego wundi byo twiriwe muri nijya gushingwa bariya apfuye 200 n'abandi gusa abantu bumiwe urabona igihe bapfiriye ni kera kuwe niba hari abaye FARDC twashinguraga niba ari abazalendo niba ari koko bari bara
wabo mu nkambi yabavuye kuko bashize kuri Mventura ba so ibindi n'ibindi byaberaje ariko bashinguwe gusa nubwo bashinguwe nubundi haracyapfa n'abandi ijoro ry'ejo bundi zikurikiriye ejo hari umubyeyi bishe bamwicara n'abana babonye mayiki bazikongeye bazitwitse bitaro n'abana babiri hari abasore babiri bapfuye nabo bazira akarengane cyane mbese urumva gushinguraho baracyashingura kandi gushingura kuri bo mbona ntacyo bisigaye batwaye ubwo niko goma yiriwe imyigaragambyo banayiburijemo cyane no kubona ari batigaragambije bigize ni zira mahiti bagiye gushingura menya ariyo mpamvu igoma imyigaragambyo nubwo abantu bavuze ngo yakajijwe yakajijwe ok yari yakajijwe ariko batanabundi leta nta ntabwo byagera mu bice bwo hirya no hino kereka wenda nibuga ejo bikasara gahunde byaribyo byose menya ari uko barebye biriya byabaye birashingura hari batinya ibyo kwigaragambya noneho tukiri muri ibyo ahandi twajya numvishe nyine itangazamakuru ni benshi bari kubivuga biriya byabiri muri prison makara prison makara ubundi yari ifite imfungwa iri kuyavakira imfungwa ko babivuga 1500 ariko bavuga ko ari ibiti 1500 yikubye imfungwa zirenga 10 yari yikubye urumva uko babivuga na ndetse bavuga yuko hari afungiwe muri hafi abasirikare 4000 na ndetse bakavuga yuko muri perezida yatewe ngo bashaka kuvanamo gutorokesha abayikeri b'abazi ngo bashaka kuyitoroke kugira ngo abanyururu batoroke bavemo abandi abayicunga bakavuga ko abanyururu babire bose bashaka kuvamo bavuze ko habaye impfu zitoroshye bamwe bajya barabaga ngo bapfuye 300 abandi bavuga bapfuye 70 na ndetse bakomereka 200 ubwo ibyo byose ntawe wamenyaga neza abapfuye ariko guta aho bashize ni imirambo gusa urumva ibiri kubera muri Congo urumva ni kapitale Kinshasa iyo nayo ni kapitale twavuga hari kapitale ya Nord Kivu urumva ko byose ari amayobera ibikomeje kubera aho ngaho ni amayobera rwose amayobera usibye uwiteka kuko aho wumva ko uri hose ni impfu gusa ibya Kongo byose ni impfu gusa uri kumva rero ni amayobera nkuko ibyo nibyo twari duhereyeho ubwo ahasigaye cyangwa cyawe twajya kureba mu miripuko uko byifashe tujye noneho ku miripuko turebe aravuga ikintu ni imiripuko da nta kundi kuko isasu ubunguri barivuza ubuhuha aho ngaho nubwo twajya mu miripuko tugahera sake aho bita kimuka bashatse kuzunguruka Mventura basi bashaka kwica muri humye bitewe n'uko iyo baturutse ruguru ibiri maso kubera Kongo ifite ibice byinshi bacamo baca mu mashyamba ariko bose basaba muri tayari bageze rwose yabakosoye naho ni sake birafatanye yabakubise n'ubu ni babiri bashingwa n'ubu bari gutunda za mayiki ngaho byarangiye nabi cyane aguye 32 nawe RDC akomereka ngo ni kwarisiyo akomereka 21 urabona hari akingi kingi nawe bari bahateye batumusaruguru nawe ni birafatanye birateganye
nyarugura aho bita igihunga naho abakubisa agwa batandatu hakomereka 12 ahandi nabonye naho bita Ruvunda abazarendo na abafdl n'abazarendo bashatse kuza gusahura ko Ruvunda hari hatuje na ndetse baje barakomera barakura FRDFDN d'entrant yaturutse yaje yiruka ntabwo yari kure bikabije na ndetse isanga abahungu bari kwirwanaho bafata aba FDLR babiri rwamikono nabo n'abaturage FDLR turagiye gushaka isanga babasingiye bajyaga babajyanira inka yagiye rwose isanga neza abandi birukaho ariko abandi urumva ko abaturage aribo bagize bate babasingiye ukumva ko abaturage bamaze kugira ute gushirika ubwoba abaturage nabo ubwabo abaturage bashiritse ubwoba ntabwo bagitinya ukumva noneho tukajya aho bita Rwangara ni mwerekeza Sidi Kivu hariya n'aho abarundi bahaba uriya Rwangara werekeza za Nundi nyine nubwo ureba hirya winjira muri Sidi Kivu hariya n'aho abarundi cyane na FDLR abarundi bashatse bagiye gutera M23 kuri pozisiyo yabo abakomando bano bashya baje gusa basanga M23 itavugirwamo urundi mu rundi nabari umusirikari bakoranyije bapfa amasaha 6 hagwa abarundi 32 hakomereka 16 aho ngaho gusa babaka intwaro mashini gane 6 babaka SMG indwi grenati 6 ibyo mbo bibiri murikumva hariya rero rwose bari binjiye babinjiranye bazi ko rwose bari bajegeze ariko gutegeza bari abahungu naha sindeze nabo aho babari amavubi kabisa noneho naho bita Nyarunaba naho niyo ntabwo uri muri Kalehe ariko usa n'uri kwerekezayo Nyarunaba naho ni ahantu mbese hatuwe n'abavukira imico y'ikinyarwanda gusa yego hari n'ubworozi buteye ubwoba abantu baho barorora cyane umuntu aba afite nk'ijana gutyo bivuga ubukwe ijana kugira ngo ubwemezare inka iyo ufite nk'ijana barakunyigaho ugasa nk'ijana ntabwo ari nk'aho ngaho barasaba abantu bari kugira 500 100 ijana wowe ari umuntu umwe wegare kaza abu muntu umwe wese ni umuntu yari afite nk'ihegitari ugasanga umuntu umwe afite hegitari 300 urumva yakoreramo inka ijana gusa mwa igikwiye cyose ari icye kuva ibirometero n'ibirometero rwose ukagenda igikwiye cya ukakigenda cy'umuntu umwe ukarira ukaruha urumva niyo mbere washyiramo inka ijana ntabwo ari inka ijana zo ni ibisanzwe abenshi n'ubundi barazorora ndetse nk'uriya mugabo yarimutse numva ko ari hariya kandi kuko n'amagiro nzavutse ngiye za kigali w'imana w'imana yari afite inka witwa imahanga arimo nk'igihumbi hafi ibihumbi bingahe yego ku buryo utamenya umubare w'inka imahanga haryaho ni imasisi naho ni imasisi imasisi uko biri kose ibice byinshi mba numva ko abantu baho bororaga cyane barorora bariya abantu bose barapingana barorora abantu hariho utamenya n'inka ze agakora mu bitabo gusa
ubwo rero naho ngaho nyarunaba niko bimeze naho nuko niri kuyugusa mwiza cyane cyane ndetse ubwo rero naho urabona ko abari imirwano ariko emevento n'ubundi yakwishe FARDC n'abazarendo ndetse ariko yabahaniye mwari yabihanirije kuko hapfuye niho havuye koroneli mutenzi wa FRDC yari ingwanyi wacungaga icyo gice cyose rwose koroneli mupenzi ndetse atwara n'abasirikari 46 koroneli mupenzi mupenzi kugira ngo ate bya ibintu bikomeye rwose aho yatwara abasirikari 46 urumva ko bicabiriyo n'ibiriyo biri bukomeze akomereka 22 urukumva ko urugamba rwarukaze aho koroneli nuriya n'indwanyi urumva mupenzi urumva ko ari umubavu w'ikirimi ururimi rw'ikinyarwanda kandi barahora abarindwanyi zikaze urumva rero aho kujya gupfa haba hapfuye abasirikari koko benshi ubwo nawe yaryamiye Yaryamiye Yamara akinshije kuzamo na Ventura akavuga tureka dukora ibi n'ibi none uwo bishize ari njye ari buborere iyo ngiye atagira na bamushingura ndahandi hano ni kahira cyari yabonye kwatera abere imituvayo bararwana ariko gusa M23 barusha imbaraga kubera barusha tactique yabakubita ndetse hapfa bazarendo 14 hakomereka 11 akurikiyeho n'itambi birakurikiranye kandi nawe abereye imirwano yakasa mutwe barakubitana gusa naho haguye 14 hakomereka 8 abandi bacaho barigendera abari imirwano itoroshye ashobora kuba habaye operasiyo ikomeye naho rero niyambayira bari kwambuka bashaka kujya zone kuri ayo Ventura ikomeye bayashaka kwa muzajya muri zone nta bantu saba FDR bisize inyuma bwo kuzasigara ari kwangiriza abaturage kuko urumva iri kugenda isubira inyuma gusa kandi ni gatwiguru evidente yakoze operasiyo ibiturutse ku baturage nyine ukuntu bari kumererwa nabi bayitabaza ndetse cyangwa ayo mashyamba yose irabahiga haza kuza koroneli ubita gasigwa ni gasiga gasigwa ni mwefudereri ukaze na ndetse iyo operasiyo yaje kumuhitana na ndetse ihitanwa abasirikari be amayesikoti 6 gasigwa noneho ahandi n'ubundi baze kuva ku buzima ni tongo tongo ariko muri iyi minsi naho hashobora kuba harasubiriye imirwano arega wa mugabo nuko ari ahantu utazi nta nigihe tongo hari k'imirwano ati kuki ngo urabona tongo ahantu ituye ni isantere nawe nta nubwo wakwemera kuhatura hejuru n'umusozi unamye
hasi nk'icyo ni ishyamba ugenda urigiyemo wahinguka ivoma urigiyemo wahinguka isake urigiyemo wahinguka rucuru noneho wihumba aho winjirira aho bita ku rusovu nani nuko nyine barabahetse babesemo inkima imbeya igicumira nkende bakazirya cyajyaga zirya zikaza mu baturage inkende bakazirya ntabwo bazimaze pe ngaho inkende inkende ubwo turabesa ubwo mu bari utayirya se ninde ariko aho ngaho mu nyama ni nyama nyama ni nyama none cyangwa umugabo wanjye ipusi bakareka biratangaje rwose babyibuka bakareka inkende ngaho gusa yabakubise n'ubundi ariko nagetse abakubita aza kugwa barindwi iryo shamba ntibashaka kurihara kugira izo nkende badakomeza kuzibura ntabwo barazimaze yayayayayaya kera wahanzaga ukabona nk'izo uri imodoka zigahagara zikorera ibyo ari byo ntitambuki ariko bwe ntabwo wazibona ubundi udukende nyine tuba duteye amatsiko tuba turi ahantu abantu banyura abantu bakitegereza gutyo baraturaze no ubwo rero reka twikomeze n'inkuru yacu bahatsinda rero ngo barindwe haguye barindwe bakomereka icyenda icyenda barakomereka cyane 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 kabisa bakaba imbunda ese mu gihe esheshatu na mashini gane enye imbunda zo hamaze gufatwa nyinshi rwose namaze gufatwa nyinshi ntabwo ngo bikigize rwose emuventura ni ngombwa ikoresha ibishoboka byose kugira ngo abo ikubise inabambure intwaro inabambure nibyo ishaka urumva iyo irambuye kugira ngo uhubwo uzava mu ishyamba akayagushaka indi goma bizabanza kumusaba igihe kuko ntabwo azaza kwiba adafite imbunda umuturage nawe yagushyiramo igisingiti icyo batinya ni imbunda abaturage wenda biriya ariko ushubereye aho bagutenda gusa noneho ikintu cyiza nabonye kubera ubusabe bw'abaturage ende ventura yafashe icya aho bita Murimbi yego ihashyira abasirikare ihashyira batariya y'abasirikare aho nibo bazajya bacungana na Tungo abandi abamanura ibashyira Kabizo nibo bazajya bacungana epfo Bambu kuko Bambu bambara isigaye ariko arindiri baza bakazambaguza bagafata abagore ku ngufu bakagira ute ariko yarushya y'abasirikare uri kumva rero hariya yakoze ibintu bizima kuko kuva Murindi ku musirikare umanuka ujya gukora operasiyo Tongo ntabwo bigoye ni hafi kuva Kabizi umanuka n'umuhanda jugujugu umuhanda n'umusedera ugenda muri aka kanya kwinjira Bambu ukumva rero bakoreye neza cyane aho hose ni ukumanuka hose ni ukumanura kandi uva Tongo uva Murindi umanuka Tongo ni ukumanuka ukwimanura gusa n'umusozi bwo Murindi bwo Murindi ukinjira akanaba naba ukamanuka ukinjira umusozi bita Amahembe uyu Mahembe ni umusozi wunamiye Tungo wiyuha muri centre ya Tungo na ndetse uhagaze mu Mahembe ukarasaba batangiye ukarasa mu ishyamba ziriya mbunda zabo ziremereye bacika baba twatewe byadufashe ubundi kuharira neza gutya rwose ubwo ibira iyo ni ibyo ariko icyo nashimiye hari abahungu nuko bumvishe ubusabe bw'abaturage kuko abaturage bari bashize rwose bakaba bashyizeho ingabo ngayo
nibyo twakomeje gukurikirana ariko Imana irakomeza ibibemo nukugira tabara kuko niwo mucunguzi wacu ntabwo byoroshye kuko urumva ko noneho imirwano iri kubera ahantu henshi rwose umeze nabi cyane cyane Masisi uduce dusigaye tutarafatwa turi kubera misibaniro cyane cyane nabo nahivuye basubira inyuma kugerageza numva ariko gusa ibyo bakora byose cyarabananeza bashoboye byaranze kandi kwanga kose wenda ko Imana yabavuriye ngaho ati kuki urabona bariya bahungu bavuye iwabo bakoze ibibi pe nyamara niyo barakoze ibibi n'Imana iravuga ngo uzasaba imbabazi azajya ute ariko azazihabwa nyamara n'abagiye bigarukira bagasaba imbabazi umwe baradamaraye nyamara nabo bade ziriya bashyiramo bariya umutima mubi b'abazarendo nawe urabona ko iyo ubona umuntu waravuka ukabona umuntu bamubaga bagafata itako ubona ibyo biryoha bagufata inani y'akaboko ukarya umuntu uri kumva ko Imana izamubabarira ntabwo byapfa koroha yarabaremye kimwe niyo mpamvu rero ubuzima barakumwe kabisa ngibyo mbere bwana munyamakuru nibyo biri iwacu ariko ni ukubyemera nta kindi twakora ubwo rero urumva ko hakomeje kugenda haba byinshi ariko reka tugushimire cyane kuko wakoze kuri ayo makuru atandukanye nyine wagiye ukusanya hirya no hino muri ibyo bice bitandukanye bigize intara kiva amajyaruguru aho uherereye ubwo rero n'ubundi mahombe ukomeze unadukurikiranire nyine kuko numva amakuru agihari menshi cyane yo kuba wakomeza kuturebera ukuri kwayo aho urakoze ndakomeza nkurikirane ntacyo turi kumwe isaha n'isaha nakubwira uko byifashe wameze kugira ibihe byiza cyane aho nawe ugira ijoro ryiza.